twari kubagirana neza ariko iki cyakimbabaza ni kimwe mbabazwa nuko ari mukuru wanjye n'abana b'icyenda tutaza ahantu muri nk'ubu baraduhishe inyanga rwanda zagiye zitwica zanze kugira ngo zijye ziranga hariho abagiye baboneka ubu nanjye njye ndimo njye mvuga muri komana njye w'imana wazambabariye ntazamenya ahantu bakize abavandimwe banjye niba tukabashingura mu cyubahiro ibyo nabyo bijya binyica nagize imana ahambere bubaka kimironko ibihumbi makumyabiri na musaza wanjye bari barafashe barafata ngo barafashe barazunguza bakubita ku gikuta ariko ubu muri ubu barimo bahubaka yaje kuvuga ati uriya na Agnes ya Matiyasi bamukuramo tumushyingura mu cyubahiro ariko nta bandi nakubwira ngo nzi nigeze mbona iyo niyo ntimba njye nkunda kugira imbere hamwe rero zaraduhemukiye cyane zaraduhemukiye n'ubwo perezida wa repubulika se yashyizeho ubwiyunge kugira ngo abana bafataga bakazunguza bagakubita umutwe ku nzu abamama bafataga bakajomba ibiti babicishije hasi bigahinguka mu mutwe uzi umwana mu rusengero ati uyu mukecuru ni mama wacu mujye mumuhora mumara agahinda dore ibintu byabaye ariko shimye imana ko imana yagiye ikora ibitangaza nkashima na kagame imana umutima kagame imana yamuhaye nubwo wenyine nubwo twese tuvi imwe n'imana ariko wagira ngo kagame n'imana yamwijuru yamanutse ya kabiri kuko yaratumanukiye atugirira neza umubwira ikibazo akacyumva rwose kagame ntatumeho yamushinja nuko umuntu asaza niba tutasaza umuntu akiyuburura perezida wa repubulika yacu yakwiyuburuye akaguma akaba umusore n'ubundi nubwo agifite ibitekerezo buzima ariko twumva ntaho yajya turagira ngo dushimire kandi dusuhuze abantu mwese murimo kudukurikirana kuri iyi televiziyo imana yo mu ijuru ibahe umugisha jyewe uri muri studio nkaba nitwa aposo ntambara inosa satade nkaba nyobora umuryango w'ivugabutumwa witwa successful christian ministries ukorera mu murenge wa kimironko akagari na kanyagatovu umudugudu w'ibuhoro turi muri izi studio kubw'amahirwe twahawe n'iki kinyamakuru kutwakira mu rwego rwo kugira ngo twifatanye n'abanyarwanda bose muri ibi bihe barimo kunyuramo cyangwa turimo kunyuramo bijyanye no kwibuka genocide cyangwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 turagira ngo rero twifatanye nabo twifatanye n'abagize ibibazo muri icyo gihe rwari urugendo runini kandi rurerure ariko turagira ngo muri kano kanya abahuye n'ibyo bihe abo byagizeho ingaruka natwe twese twabisanze turagira ngo twese duhumurize abo bantu b'ingeri zose ari naryo jambo mfite turi bubagezeho muri studio ntabwo ndi jyenyine mbere y'uko dusenga ndagira ngo mbabwire yuko turi kumwe n'umumama w'umucikacumu cyangwa warokotse genocide yakorewe abatutsi muri 1994 abantu rero barimo kudukurikirana mushobora kwifuza kumenya amazina ye twebwe hano ku rusengero rwacu tumwita mama musirimu ariko ndagira ngo abibwire mbere y'uko dutangira mama musirimu wakwibwira barimo kureba iyi televiziyo murakoze ngewe banyitanye n'umwami tereza nkaba ndi umumama washigajwe n'aya mateka yabaye byabaye bibi cyane ariko imana yo mu ijuru yonyine yagiye iduhagararaho mbese habaye imana irongera ikoresha inkotanyi nizo zadukuye mu gahinda twari dufite
urakoze cyane abantu urabibwiye mu kanya turaje reka dusenge Imana Mana ishobora byose mu izina rya Yesu ndagushimye ko kuri Imana ikwiriye gushimwa tuguhaye icyubahiro ijambo ryawe riravuga ngo mu bibi n'ibyiza dushime Imana Mana turagushimye kubwa imbabazi zawe n'urukundo rwawe udufitiye nk'u Rwanda nk'abanyarwanda tuguhaye icyubahiro mwami humuriza imitima ya buri muntu wese uri hano urimo kutureba mu izina rya Yesu amen twebwe tukwita mama muslim ariko uvuze ko bakwita nyina w'umwami Therese nyina w'umwami Therese nshuti zanje abarimo kutureba muri studio cyangwa hano kuri televiziyo turi ku binyamakuru bigeze muri bine tukaba turimo gukurikiranwa n'ikinyamakuru cyitwa TV 10 cyangwa televiziyo 10 tukaba nanone turimo gukurikiranwa n'ikinyamakuru cyitwa cyangwa kirimo gutambutsa ikiganiro cyacu cy'uyu munsi cyitwa TV Flash tukaba turimo nanone gukurikiranwa abatureba baturebera nanone ku bindi binyamakuru bibiri bikorera kuri internet harimo Zamuka TV na Enikuva TV ibyo binyamakuru byose uko ari bine birimo biratambutsa bino biganiro byacu kuri tariki turimo kwibuka genocide cyangwa genocide yakorewe abatutsi muri 1994 rero mbere yuko tubagezaho ijambo ry'Imana ryihumure twabageneye uyu munsi ndagira ngo muri aka kanya twazanye umumama kugira ngo abahe ubuhamya abakiri bato batazi byabereye muri iki gihugu mwebwe mwese mukeneye kumenya amateka abari aho muri Amerika bari mu Bwongereza bari muri Europe mumenye ibyabereye muri iki gihugu cy'u Rwanda turakwakiriye mama muslim murakoze muri 1994 habaye ibintu bibi cyane by'ingenga kamere umuntu yarazaga akagira gutya agafata undi akamutema nk'utema igiti ndetse akamuhuye umugore nk'abagore baradufataga bakatubaza amatako yose bakagenda bayatemagura cyangwa se bagatemagura mu ijosi mbese barakubwabo bashaka kugira ngo batsembatsembe ariko Imana yo mu ijuru yonyine igenda ihabo aho bageraga bumvaga nta kintu bahasiga abana bafataga bakazunguza bagakubita umutwe ku nzu abamama bafataga bakajomba ibiti babicishije hasi bigahinguka mu mutwe 1994 habaye ibintu bibi cyane bibi ariko ikintu nashimye nuko Imana yahabaye Imana igera gutya yohereza abana b'inkotanyi nabo ubwabo bahageze bikomeye ariko ku bw'Imana baraje baraturokora urugendo twagize rwari rurerure cyane rurerure ku buryo bajyaga baza bakadusohora hanze ndetse na twebweho twari turi nahangaha bugufi ya sitade aho twahungiye barazaga bagasohora bagafata uwo batema bakatema bamara kugenda tugasubiramo njyewe mu by'ukuri hari ukuntu baje bagira gutya bampamagara mu izina ngo ngo mbonye n'umwungu mbese ngo inkotanyi zawe ngo zagiye muri sitade ngo none wowe uracyari hano ubwo bahita bankurura izuru banshyira hagati y'abandi ubwo baradushorera ariko hari icyo batunagagamo ikibagabaga njyewe ntabwo nzi ukuntu nongeye kugaruka uko bari bantemaguye cyambwiye ko bantemye nuko nongeye kugaruka nkasubira ahantu nari ndi noneho nakandagira mu nkweto mu nkajya numva hakomeye abana nari mpasize bangahe barambwira ngo mama ngo mbese bagutemye njye ntabwo nari nabibona ubwo nubwo nabibonaga bivugira gutyo biba gutyo igihe kiragera baza ari uko babigenza bafata abo batema mbese bakoze ibintu bibariko umwobo ku buryo natwe ubwacu tugarutse twashansanze umwobo waruzuye ariko ibintu byabaye n'indengakamere ariko inkotanyi zonyine
zafatanyije n'Imana yo mu ijuru ishobora byose irabazana baraturokora ubwo navuye ikibaga bagasubira muri sitade tukimara kugera muri sitade neza neza bahita bohereza n'ibisasu abana bari bahari abakecuru iki mbese ibisasu bitugeraho ntibyarorereye ngo wenda barorere byabaye ngombwa ko nanone gucya mu gitondo minwari ikajya hejuru kuri sitade hejuru ikajya yereka abana twari duhungana aho ngaho ikabereka imigati ikabereka iki naho ikajya zohereza amasasu w'abana bacu basigaye abandi bo bari bagiye mu bagabo bapfuye bagize gute nk'uko buzi kohereza rero amasasu abana bakarasa abana bagapfa igihe cyaje kugera inkotanyi zirareba zite nanone ko twahageze abantu bacu ko bagiye gushira baje kuza batutwara n'injoro batujyana batugeza turagenda igacurira hose tugera ibyumba nuko tugera ikabuye turayeho buratiye turahiriwe inkotanyi ziri igasanze hejuru zabaga hariya mu ntuza za gacuriro hari ahantu hari ikigo cy'inkotanyi ikambi zijya hejuru niho zitera amasasu ikambi niho twari turi abana b'inkotanyi beza ndashima perezida wa repubulika n'abana be barwanya urugamba rukomeye bafatanyije n'imana ndumva mana uretse imana yo mu ijuru yonyine ntizabihembera itorero ryacu rero ndumva naryo niryo ryagiye rimpumuriza rimaze kurangira ubwo twageze ibyumba batugejeje ibyumba baratubanye igihe kirageye kirageze turagarutse tugarutse i kigali tubaye aho ngaho ariko inkotanyi zikatubwira ziti nimukajya hirya no hino kuko n'ubundi mwe mwarokotse twagize imana tukarokora nimujya mu bihuru hirya no hino cyangwa mu mazu n'ubundi muzasangayo ibisasu n'ubundi uko twabagaho batwigisha kandi batureberera kugeza igihe mbese ibisasu babiteguriye bamaze kubitegura ariko ngewe ni ibintu mbese byaturenze ubu ababyeyi bose nari navaga indimwe n'abantu barindwi bose barapfuye ndasigara nari ufite umuryango munini nta muryango n'umwe warokotse hagiye harokokamo umuntu umwe ku buryo nagendaga ntoragura ariko ubu ngubu ikintu ushima imana perezida wa repubulika yarahageze n'abana b'inkotanyi baduha kuba bashyiraho ubwiyunge turiyunga umutima wabaye mwiza igihe kiza kugera rero nza kuza kubona itorero mfite itorero ry'uyu mushumba bita Satade Ntambara Inosa ryambayemo twa twana twange dusigaye twa twisenge neza akamfasha akajya ambwira ati jya wizera imana yo mu ijuru aba bana be bazakura abisenge neza bazakura ndagumimbana nabo gutyo turasenga tugira gute ariko nshima perezida wa repubulika n'abana be kugeza ubu ahongereye ahangaha ubwo n'inkotanyi uretse twe dutuye i kigali ariko abatuye hirya yabahaye inka gira inka yarateye ababyeyi bose mbese twarisuganyije agahinda karashize ubundi twagiraga intimba cyane kuko ikintu mushimira ni uko yashyizeho kwibuka ubundi twari kwibagirana neza ariko bikikiye kimbabaza ni kimwe mbarazwa n'uko hari mukuru wanjye n'abana b'icyenda tutazi ahantu bari nk'ubu baraduhisha inanga rwanda zagiye zitwica zanze kugira ngo zijye ziranga hari n'abagiye baboneka ubu nanjye ngo mvuga muri komanda ngo imana yazambabariye ntazamenye ahantu bakize abavandimwe banjye niba tukabashyingura mu cyubahiro ibyo nabyo bijya binyica nagize inama ahambere bubaka kimironko ibihumbi makumyabiri na musaza wanjye bari barafashe barafata ngo barafashe barazunguza bakubita ku gikuta ariko ubu muri ubu barimo bahubaka yaje kuvuga ati uriya na agenesi ya matiyasi bamukuramo tumushyingura mu cyubahiro ariko nta bandi nakubwira ngo na inzi nigeze mbona iyo niyo ntimba njya nkunda kugira imbere hamwe rero zaraduhemukiye cyane zaraduhemukiye n'ubwo perezida wa repubulika yashyizeho ubwiyunge kugira ngo twiyunge ariko hari aho baduhemukira iyo bari batubwiye abatubwira niba aho bagiye bashyira abacu niba tukabakora tukabashyingura mu cyubahiro aho gahinda kajya agashira ubwo rero ndashima imana ndashimira itorero ryaranubatse
byaranyubatse bimaraga nk'intarugengera gushya byagera muri muri amatariki ugasanga umushumba arampamagaye tugize turiganiriye dukoze inama mu rusengero ati uyu mukecuru ni mama wacu mujye mumuhora mumara agahinda dore ibintu byabaye ariko shimye imana ko imana yagiye ikora ibitangaza bashima na Kagame Kagame Imana umutima Kagame Imana yamuhaye nubwo wenyine nubwo twese tuvuga imwe n'Imana ariko wagira ngo Kagame n'Imana yamwijiriye yamanutse ya kabiri kuko yaratugamukiye atugirira neza umubwira ikibazo akacyumva rwose Kagame ntatume umuntu yamushinja nuko umuntu asaza niba tutasaza umuntu akiyuburura perezida wa repubulika yacu yakwiyuburuye akaguma akaba umusore n'ubundi nubwo agifite ibitekerezo buzima ariko twumva ntaho yajya kandi Imana ntabwo ari ngombwa nyuma abantu bose bacitse ku icumu bari bo bose abantu bose jenoside yasize pasita ni abantu wa muntu wicara batangira kumuganirira uko ukabona pasita agize imbabazi ukabona agutegeye ugutwi mbese ntaba ashaka kugira ngo ube wababara ubu abantu batwumva ibyacu byabaye birebire abatutsi mbese interahamwe zashaka kugira ngo abahutu bashaka kugira ngo abatutsi babamare ariko kubera ko bitari gushoboka atari bo baturemye ubundi ku bwabo bumvaga ko n'inzu barazaga bakarimbaguza baturutse muri fondasiyo ngo bene wacu bagiye ngo batazaza bakamenya aho dutuwe hariho murakoze uwavuga iby'aba bantu ntiyabivamo ariko ngewe mbumva nkumva gusa nibatubabariye batubabariye batubwire babashyize buri muntu nk'uwo batubwiye ahantu wenda bashyinguye ahantu bahariya irutongo nkamenya ahantu mukuru wanjye yagiye n'abana be bose n'umugabo niba tukabakura mu wenda imyenda ni benshi ariko najya amenya imyenda yabo ukamenya n'imyenda y'abana be ako gahinda niko ngendera numva mfite niyo mbibwira umushumba yahoraho kagumya kambwira tihangane Yesu ni muzima barapfuye bari bose bapfuye buriya babibonye umuzi watashye muzabonana murakoze nibyo bavuga ibyabo uko batugize uko bashaka kugira ngo bajya baburaga n'uko bakugenza bakagucisha igiti mu matwi kigahinguka ahandi bari ba bandi bashaka kugira ngo bacuce mbese batsembatsembe ikintu cyitwa abatutsi bashyireho ariko inkotanyi na perezida wa repubulika babigizemo uruhare cyane ariko bafatanyije n'imana ariko perezida ntiwumva nuko wambaye inyama n'umubiri tubona umubiri wawe twebwe twabona kuri imana gusa ibintu bidukorera n'amagambo uvuga murakoze cyane imana iguhe umugisha mama musirimu kubw'urugendo runini mwanyuzemo mwatambutse uyu ni umubyeyi nzi w'umucikacumu muzi muri 95 na kugeza uyu munsi cyangwa no kugeza uyu munsi uyu mubyeyi mubona kandi mu by'ukuri nk'uko abivuze ndabizi neza kubashimiye perezida wa repubulika y'u Rwanda n'ubuyobozi bw'u Rwanda bwose hari icyo bwakoze ku buzima bwe ndamwibuka ari umumama uhorose n'abana be bagiye bacika ku icumu bakiri batari impinja ariko akagerageza gushaka uko bari burye uko bari bunywe icyo gihe yakoraga akazi k'ikiyedi duhura ubwa mbere twahuye twese dukora akazi k'ubuyedi ku nzu imwe aha muri za Remera y'umugabo witwa Kalisa ariko nyuma ubuzima bwe bwagiye buhindurwa n'igihugu n'Imana uyu munsi igihugu kimubaye bugufi ubuyobozi bw'umurenge wacu wa Kimironko bumubaye bugufi buramufasha mu bishoboka n'itorero ryacu turagerageza kumusomera ijambo ry'Imana tukamuba bugufi rero dushimira ubuyobozi bwacu bugerageza kutwitaho mbere y'uko nongera kumuha ijambo reka tubanze dusome ibyanditswe byera ariko turagaruka
abantu barimo gukurikirana TV10 tubabwire ko tugaruka agira nanone icyababwira gisoza cyane turi bumuhe umwanya wo kugira ngo abwire urubyiruko abana batabaye muri 94 bakavuka nyuma yaho kugira ngo nanone agire icyo ababwira kuko niyo ntego cyangwa nico cyatuzanye hano kuri TV10 cyo kubabwira ngo ibyabaye ntibizongere kubaho mu cyongereza ngire ngo nibyo bavuga ngo never again ntibizongere kubaho rero igice cya mbere ababwiye ubuhamya bw'urugendo rw'uko yarokotse ariko noneho turashaka kuvuga ngo ntibizongere kubaho iyi televiziyo twicayeho TV10 niyo umukuru w'igihugu ejo bundi yatangiyeho ijambo ariko mu byo yavuzemo ijambo rivuga yuko tugomba guharanira kureba ko ibyabaye bitakongera kubaho muri iki gihugu cy'u Rwanda rero banyarwanda tubazaniye ijambo ry'ihumure muri ibi bihe turimo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 94 mbere yuko ntangira iri jambo ry'ihumure ndagira ngo nanjye ubwanjye mbaho ubuhamya jyewe ndi umupasiteri nitwa Ntambara Saturday Innocent nkaba naravukiye mu gihugu cya Uganda ariko muri 90 nibwo umubyeyi umbyara yaje inyuma y'umukuru w'igihugu abayoboye baza muri iki gihugu cy'u Rwanda habaye intambara ikomeye twabagiye mu gihugu cya Uganda turabana ariko tubasengera nk'ababyeyi bacu muri 94 mu kwezi kwa 7 nibwo nakandagizaga ibirenge byanjye muri iki gihugu nyuma y'ababyeyi bacu kutubwira ngo noneho mutahuke muve mu buhunzi amahoro arabonetse igihugu kirabonetse turaza tugeze hano mu Rwanda nashikiye hano aho bita Remera muri Remera icyo gihe cyitwaga umurenge wa Remera Kimironko yari itarabaho nk'umurenge cyitwaga umurenge wa Remera ariko hari ibintu nabonye ari nabyo byatumye njya mu ivugabutumwa cyane ndibuka muri 94 aho mubona ahari inzu yo kwa Rwahama habaga hagashyamba none ako gashyamba mu byukuri bakajya ako gashyamba twakanyuraho ku ruhande rwawo hari ikibuga hirya wo hari amazu y'imiryango y'amabutike bacururizagamo ibirayi ubugari n'iki gutyo ariko muri ako gashyamba hubatse inzu yo kwa Rwahama twabonagamo imbwa zibyibushye cyane zibyibushye rwose zishishe noneho nyinshi cyane noneho abantu wababaza bakakubwira ngo izo mbwa impamvu zibyibushye gutyo nuko zariye imibiri y'abanyarwanda niyo mpamvu zimeze uko nyuma munsi umwe nza kubona aho kuri Katolike harya bahita Kristus bari batarayikorotira noneho hari umusaza wari uragiriyemo inka mbona mini iramuturikanye amaguru ye yose araturika abakiri bato ntibabiza ariko icyo gihe habaga n'indirimbo ivuga ngo mini irica kandi kamugaza aho wanyuraga warebaga nabi ukaba wakandagira ku gisasu kikaguturikana nyuma iwacu mu muryango aho nkomoka ni hano Ikimbazi ngire ngo niba ari mu karere ka Rwamagana ariko ni mu murenge wa Kimbazi gisekuru cyacu ni gisekuru cy'abababa
aho ngaho ikimbazo munsi umwe tujyayo ndibuka tugiye kugerayo mbona bataburuye abantu barenga hafi 50 mu mwobo ufite metero 100 mu burebure ntago navuga ngo ni metero 100 ariko ni umwobo wari muremure cyane noneho bakajya batabururamo abantu noneho babatabururamo abantu bakavuga ngo uyu mwenda wari warunaka uyu mwenda runaka niwe wambaye yari yambaye abantu babamenyeraga ku myenda yabo gusangamo amagufa n'ubuhanga bw'abantu noneho bakavuga ariko aya magufa kubera ari kuri uyu mwenda ni runaka ni runaka nyuma rero hano mu murenge wa Remera munsi yaho kwa Rando nko ku rusengero rw'abadivantiste hari inzu eshatu none yize inzu eshatu tukajya tubona ubuhanga bw'abantu bwikubita hasi amagufa y'abantu yikubita hasi ibintu ari bibi niho naboneye yerekwa cyangwa niho nahamagariwe kuko jyewe nza mu Rwanda ntabwo naje ikingenza ari ukuvuga ubutumwa ariko ngeze mu Rwanda niho nafatiye umwanzuro ndibuka babyara banje barumuna banje bakuru banje bamwe bagiye mu mashuri bariga ubu bashoje na za kaminuza masters abandi bajya mu bakorera Imana muri izo nzira ariko jyewe nahisemo icyo gihe nibwo nafataga umwanzuro wo kuvuga Imana muri iki gihugu na bugingo n'ubu mu buryo niho naboneye niyerekwa cyangwa inyito y'ijambo rivuga ngo kundi igihugu cyawe kandi ugisengere ntangira gutambutsa icyo kiganiro ku maradiyo atandukanye ku mateleviziyo atandukanye uba barimo kutureba hano kuri TV 10 turimo turababwira ngo kundi igihugu cyawe kandi ugisengere ariko muri ibi bihe twifatanyije n'abanyarwanda bose muri rusange twibuka genocide yakorewe abatutsi twebwe nk'abihaye Imana nk'abiyemeje gukorera Imana hari ikintu numva icyanditswe numva nabwira abanyarwanda muri rusange kiri muri Yeremiya 31 umurongo waho nuwa 4 nifuza ko dusoma haravuga ngo nzongera kukubaka nawe uzaba wubaketse wa mwari wa Isiraheli we reka tuvuge ngo wa mwari w'u Rwanda we nzongera kukubaka nawe uzaba wubaketse Yeremiya 31 umurongo nuwa 4 nzongera kukubaka nawe uzaba wubaketse rero mu rwego rwo kubaka igihugu jyewe naje hano mu gihugu ndi umwana rwose ndi munsi y'imyaka ya Breze uyu mbona uri kuri kamera ndi umwana mutoya cyane ariko uyu munsi ndi umusaza ndi umuntu mukuru ikintu rero nshaka kugira ngo mbabwire mwese abandeba kuri TV 10 ndagira ngo mbabwire yuko dushimira cyane byimazeyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Perezida Paul Kagame kuba yaragerageje ibishoboka byose kugira ngo abantu batihorera byari ibihe bibi byashobokaga ko abantu bihorera ikindi cya kabiri cyanejeje nuko yagize abantu umwe abantu bakabatakirebana mu masura umuntu akavuga ngo iyi ni isura y'umututsi iyi ni isura y'umutwa iyi ni isura y'umuhutu iyi ni ishusho y'iki bikaba byaravuyeho mu Rwanda uyu munsi abanyarwanda bakaba bari umuntu umwe bahana bageni bashingirana bari mu bumwe abana bigira mu mashuri amwe bakorera ahantu hamwe bari mu buringanire nk'abanyarwanda
iranga muntu zitakiriho ngo umuhutu umututsi abana bakaba bose bakorera hamwe mu gipolisi mu gisirikare muri sectors zitandukanye mu nsengero zose twebwe muri 94 tukiza hano mu Rwanda habagaho kukureba mu maso bakavuga ngo uyu ni umugande abandi bakavuga ngo uyu ni umusopeca abandi ngo uyu ni umu ava mu karere kanaka abantu in fact hari n'utuntu tukigaragara ngira ngo natwo nsabe umukuru w'igihugu n'ubuyobozi natwo tuzacike burundu haracyarimo utuntu two kuvuga ngo abanyacyangugu abanyacyangugu uje twumva kumva ngo bariya n'abanyacyangugu batuye ahantu hamwe nigeze kuba ndahantu ngiyo za Masaka noneho ndangije ndebye hariya aho bita ngire ngo bahita hirya y'ikabuga bahita za Nyakariro noneho umuntu umwe baramubwira ngo wigura ikibanza ngo aho ngaho hari abanyacyangugu benshi bahatuye mu bundi buryo haracyarimo utuntu tugaragara abano nabo mu karere kanaka so ibyo bintu bishirwemo imbaraga bicike turusheho kuba umunyarwanda umwe turusheho kuba umuntu umwe na Bibiliya iravuga ngo ubu ntabwo tukira abagiriki cyangwa aba ahubwo turi umuntu umwe muri Kristo rero mu bintu nashimiye iki gihugu cyacu cy'u Rwanda n'ubuyobozi bwacyo nuko habayeho guhuza abantu bimwe mu ngaruka twagize twebwe bari mu mahanga nuko wabaga uri mu mahanga hanyuma barangiza bakavuga ngo uyu ni umunyarwanda rero birababaje kuba nanone mu Rwanda hagaragaramo kuvuga ngo uyu ni umugande uyu ni umurundi uyu ni umuzayirwa uyu ni umunyacyangugu uyu ni waha uyu ni wa karera kanaka reka turusheho kujya munsi y'ijambo ry'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ryatugize umwe tukaba abanyarwanda bamwe tukaba abantu bamwe tugakorera hamwe ntaho umuntu bikigaragara ngo uburi mu bandi abantu bavuge ngo uyu ni umugande uyu ni umurundi uyu ni umutanzania uyu niki ibyo bintu ni bimwe mu byazanye ibibazo muri 94 ntibizongere kugaruka icya kabiri no gusaba urubyiruko rukiri bato nk'uyu mwana undi imbere Blaise nukubasaba na bagenzi babo abiga muri za kaminuza hanze abigira hano mu Rwanda abana kurushaho gutumbera kurinda ibyagezweho bareba agaciro ko kuba dufite imihanda myiza kibuga cy'indege cya Bugesera cya Kanombe izi za convention izi iki kibuga cya hano Remera Stade Amahoro Arena nibindi bikorwa byiza byagezweho barusheho kubirinda abasore bakiri bato bagifite imbaraga barusheho kubirinda bagira umutima yo warushijeho kugira uwo mutima ushobora kubyara abana abana ukavuga uyu mwana azaba umupolisi azaba umusirikare azaba umuprotesiye kugira ngo abantu barusheho kurinda igihugu ubu nk'uyu mwana wanje Blaise hanashobora kuvuga umubyeyi wanje ni pasteur ariko jewe ntabwo bindeba nzavuga ijambo ry'Imana gusa cyangwa mbe haji cyangwa nsome ku ruhane nkora iki Bibiliya ariko ni mugira intego zo kurinda ibyagezweho byose noneho ibyo birindwe Imana iduha umugisha kurinda iki gihugu cyacu kirushaho gukomera kugeza no mu myaka 200, 500 imyaka 1000 igihugu cyacu kirimo mutekano nk'uwo dufite uyu munsi kimeze neza icyanyuma nsaba koko turi muri iri jambo
ngo imana izongera twubake kandi nitwubaka tuzaba twubaketse abanyarwanda bari barahungiye mu bihugu bitandukanye birimo za Uganda za Tanzania Burundi nibindi none ubu turi mu gihugu ahangaha turi umuntu umwe sheho gukunda igihugu cyacu abari mu mahanga abari mu Rwanda kucyubaka mushora amafaranga yanyu mu Rwanda mushore mu bikorwa bya kubaka igihugu mushore mu bikorwa bishobora gutuma igihugu gitera imbere ndagira ngo rero mbere yuko mbasengera ngo dusoze senza abari ku buhanga bw'ibyuma kuko twifuzaga ko tuba turahangaho iminota nka 40 sinzi iminota dushigaje mwatubwira abari ku buhanga bw'ibyuma okay mu minota 10 rero batubwiye ku buhanga bw'ibyuma dushigaje hano ndagira ngo nsabe mama Muslim nk'umuntu warokotse genocide yakorewe abatutsi je naje muri 94 nsanga ibyabaye turabibwirwa ariko wowe wabibayemo waraye mu gihuru iyi mvura yo mu kwa kane yarakunyagiye wahungishije abana watanye n'abana bawe wabonye abantu bapfa wabonye uwo banyuzamo icyuma mu gutwi nk'uko wabivuze ibiti bakabisogota ba mama ibiki ibintu wabonye byinshi wowe nk'umuntu wabaye muri iki gihugu kandi ukuze niki wabwira abasore bakiri bato mu rwego rwo kurinda ibyagezweho no kubabwira ngo ibyabaye mwabana mwe ntibizongere kuba mane gumugisha ijambo ni ryawe kandi abantu baragukurikiranya cyane harabarimo kukurebera kuri TV 10 hari nabandi barimo kukurebera ku mboga nkoranyambaga za YouTube niki wababwira murakoze ibyabaye kubibwira abana nibyo kuko kera nta n'umuntu wajyaga nk'ubu bari baravuze ngo Bugesera ntago bazayishyiramo kaburimbo barangije bohereza y'abatutsi ngo bazicwe na tsetse bicwe n'umukungugu bazapfe gutyo ariko ikintu nabwira abana bavutse ubu baramenye ibyabaye ntibazone ubwabo bazagira umutima nk'uwo Kagame yagize n'inkotanyi ziza dore nk'ubu bundi twari dufite hari igihe Kagame yashyizeho ibuka kugira ngo tujye twibuka uko bimeze ariko ubu iryo zina ryavuyeho twabaye umwe ndagira ngo abana bose rero mujye mu naho muri mu kiganiro muganira mujye muganira muti kera habayeho ibintu binera hamwe zakoze ibintu bibi zica abatutsi ariko kubera ko perezida wacu wa Repubulika yadushyize hamwe buri muntu wese ni mugenzi wundi turi bamwe mbese nta muhutu nta mututsi nta mutwa nta kuvuga ngo bavuye Buganda bavuye he maze mujye mwiga mutyo aho mwiceye mu biganire byabaye ibintu by'urukoza soni ubu abo urukundo gusa ujye ubwira mugenzi wawe uti kiniki uti ba bantu bakera bakoze nabi reka twe dukundane mujye mugira imbabazi kandi mbere na mbere ikintu nababwira mwabana mwe ibintu byose birangwa n'urukundo ni urukundo mujye mukundana nk'abana batoya wuhuye n'ikibazo runaka aba yakwegera mugenzi we ati byagenze bityo nawe umugirire imbabazi uko wikunda nawe ugikunda mugenzi wawe abakobwa ndabibabwira ngo bajye babikora bubu n'abasore nuko kuko ibintu byabaye bibi nako bibi cyane by'inkoza soni ariko kubera perezida wa Repubulika kubwe rwose kubwo kubw'intera hamwe bari bazi ko bazatsemba ariko perezida wa Repubulika yarangize mama Muslim n'ikindi twavuga kuri iryo jambo turikomerejeho rya nyakubahwa perezida wa Repubulika wavugaga Perezida Paul Kagame kuko ari umutoza wacu kandi n'ubundi agikomeje kudutoza imyaka myinshi kuko muri iki gihe nta wundi dukeneye nta n'undi twatora cyangwa twashaka usibye uyu nguyu utweretse ubumwe akatwereka kwiyunga akatwereka mbese guhuza
tukicarana nkuko twicaye uyu munsi ntubuvuga ngo uyu wavuye Buganda uyu munsi mba mvuze ngo uyu mucika cumu wo mu Rwanda ariko tukaba turi umwe nk'abanyarwanda ndagira ngo mama musirimu kuri icyo ngico urimo kuvuga uvuge ku kintu cy'ubumwe haraho bikigaragara ugasanga umubyeyi umeze nkawe afite umwuzukuru cyangwa afite umwana ariko akamubwira ngo ntushake muri bwa bwoko bwaratwiciye cyangwa ubu bwoko buteye uko nuko ntugomba kubushakamo icyo wakivuga hiki muri rwa rwego rwa nyakubahwa perezida wacu wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuba atwerekera mu bumwe n'ubwiyunge no kuba umuntu umwe n'icyo wavuga murakoze icyo ngomba kubivugaho abanyarwanda nabo bagomba kubikurikiza kuko burya iyo utoje abantu ukabatoza uti iki n'iki n'ikibi bagomba kugitora kuko Kagame yicara akadutekerereza akibintu byose akumva bigomba kuba bimwe natwe tugomba kuba bamwe kuko niyo niyo tugize gutyo ukabuza umukobwa uti wirongorwana naka n'iki n'iki igihe kiragera ukumva nanone babana bishingiranye bashingiranye bombi uko ari babiri ariko gutuba tubahemukiye natwe babababyeyi rero tugomba kugera ikirenge mu cya perezida wa Repubulika ijambo avuge avuze natwe tukarihagararaho kuko n'ubu ngubu rwose amajwi twese tuzamuhundagazaho agomba gutorwa kuva tukimubona tumureba twumva nta wundi wundi wajyaho kuko nta wundi tubona ko nta wundi uzaza afite umutima nk'uwe ibintu yakoze ibintu by'ubumana by'ubumana mbese yakoze ibintu by'urukundo ubundi kubw'abandi bo ntabwo babyumvaga icyo uvuze ni ukuri kubera yuko nge ndibuka tukiza hano muri 94 hari bamwe mu bo wenda navuga bakoranaga kandi mu by'ukuri bari bafite n'abamaranka n'ice bageraga ahantu bakababwira ngo aha hari kwa so wanyu haho hari iwanyu ku gicinji cyanyu akumva ko abo bantu yabarasa yabica ngo yihorere ariko arangije aravuga musigeho musigeho niko kurema urwego rwa gacaca kugenda bare mu bumwe n'ubwiyunge gutyo abanyarwanda ntihabaho genocide ya kabiri Imana iramukoresha ariko ubundi yita mukoresha abantu bari bafite umujinya mwinshi wo kwihorera wo kumaraho abantu aba bana bamwe ntago baba baravutse ntituba twarakuze ntituba twarakoze iki ibintu nk'ibyo ibitari kure hari nabazaga bakatubwira bati si nkamwe mwarokowe n'iki n'icyo tuma mwasigaye tukavuga tuti ni Imana tuti ntabapfira gushira ubwo rero ntago hariho batarabyumvaga ariko nubwo yarahagaze ku maguru abiri ye akoresha inama n'abantu be arabwira ati abamusanze hano mbese yavuze nk'uko Imana igomba gukora ati musanze ahangaha n'Imana yabakijije nta ruhare mubigizemo ntabwo mwabigizemo nabo ubwabo nta ruhare babigizemo nimumenye ko mugomba nabo kubareka bakagomba bakiberaho ntibongera kubitubwira bakajya batwibera bagacacika ariko ubundi batubwira ngo ubusi nibwo mwasigaje mute mwasigaje niki cyabacigaje ariko ubu ntabwo bakibitubwira kuko perezida wa Repubulika ibintu byose mbese yabigize bimwe akumva ko tugomba gukundana aba bana hanyuma tugiye kuvuga ku bintu bibiri mama wacu dukunze kwita mama musirimu turashaka kugira ngo dusabe abantu ugira icyo ubivugaho abantu mu by'ukuri muri iyi minsi bakivuga amagambo asesereza abandi muri iki gihe turimo n'icyo wavuga wasaba abanyarwanda ukagisaba abanyarwanda bose mu ngeri zose zitandukanye yaba uwiciwe uwishe iki byose n'icyo wabasaba mu rwego rwo kurwanya amagambo asesereza muri ibi bihe turimo byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri 94
na kane nicyo wabasaba nyewe ikintu nasaba abo bantu abasesereza abantu basigwa kunda gusesereza hari benshi cyane basesereza bakumva ko bagomba gutesha agaciro ibyabaye bibitesha agaciro byarabaye kandi je byabaye twarabyakiriye ikindi kandi Prezida Republika yaraje ati mwese mube bamwe bagomba kumva ko iki gihe ni igihe kibi cyane uba benshi na benshi iyo bageze iki gihe byageze iki gihe bamwe na bamwe baba batureba gutya gusa gusa hari n'igihe tujya tuvuga ngo ngo Kagame aratigisha akakureba akumva ko nabo ubu ngubu nubwo twihinduye tukamera nabi nabo bafite ubugome bwabo buracyabarimo araguhengereza gutya uhise cyangwa se bahitaho kumva baravuze ariko ntibavuze icyo ugomba kumva ariko noneho nireke dushyire hamwe niba ibiganiro nk'ibi byaje bo kwikubira mu mazi yabo nabo baze tuganire nibe umutima wa kimuntu uzavu nibaze tuganire bidupfobya bipfobya ku kwezi kwa kane hari uburyo kumva ukumva ngo he ku kwezi kwa kane kwageze kusire niba muraza kubona aho muca ngo ndibyo ubwo rero ibyo niba iyo mvugo niba yivyeho abasesereza barewe kudusesereza barewe kudupfubya uku kwezi kwa kane baragupfubya bakavuga ngo ukwezi kwa kane ubu bagiye kwibuka ni barewe gupfubya ko twibuka tugomba kwibuka abacu niba tutabibutse bazibukwa n'abandi nibareke bidusesereza oya kwibuka mama wacu kwibuka ni ikintu kiriho no muri Bibiliya abantu niyo mpamvu bibuka izuka rya Yesu bakibuka umwami Yesu kwibuka ntabwo ari ikintu kibi rero kwibuka reka tubifate twese nk'abanyarwanda ko tugomba kwibuka twibuke abacu bazize genocide yakorewe abatutsi muri 1994 noneho dusabe abantu bose batabare abagize ibyago muri ico gihe imiryango ya gikristu ibigo bya leta nka TV10 nk'iyi n'ibindi bigo bikomeze kurushaho gutabara no kwibuka hari n'abantu bamwe bavuye mu bihugu bitandukanye muri Amerika hehe ntibibabuze kujya bajya mu biganiro ntibibabuze kujya bafata mu mugongo abo bahuye n'ingaruka z'icyo gihe mu by'ukuri twe ntitwabibayemo ariko twaraje turabisanga muri 1994 ibyo narebye ndifuza amaso yanyu atazongera kubireba ukundi gusa ntibazongere kubipfobye nk'ubu ngubu igihe cyageze bagomba kujya baza tukajya mu nama tugahura tukaganira tugashyira hamwe kuko babana babo iyo babonye bakabona baje mu nama turi kumwe tuganira n'ababana baravuga bati ba bantu bamenye ibyabaye turi nakarakundana naka baraganira reka natwe twegera abana bituganire abana basaba kugira ngo mujye mumenya ibintu byitwa urukundo amacakubiri naveho mumenye ko musabane mutushi tubashyingire ntimuzongere kujya mwanga kugira ngo abakobwa ngo bange cyangwa ababyeyi natwe twange nibasige ababyeyi nimusigeho kuko mubona none mumwanze gukingirana babona ko umutima ukimeze nabi ariko Perezida wa Repubulika yaravuze ko tugomba gushyira hamwe twese urakoze cyane reka dusabe abanyarwanda bose muri rusange tubararikire ku cyumweru guhera saa mbiri za mu gitondo tuzaba dufite iteraniro saa mbiri za mu gitondo ubwo iryo teraniro ryacu rizaba ku itariki ngire ngo nka 14 bizaba ari ku cyumweru kuri 14 turabararikiye kugira ngo muzaze dufatanye muri iri teraniro ryacu ryo ku cyumweru uzaze gusenga guhera saa mbiri za mu gitondo kugeza ku isaha ya saa saba z'amanywa ni kuri ku cyumweru tariki 14 mutekinisiye ndebera neza ayo matariki ntabambwiye amatariki abantu atari yo ariko ndumva
bizaba ari ku cyumweru saa mbiri za mu gitondo ku itariki 14 ndumva bizaba ari itariki 14 zo ku cyumweru muzaze dusengane namwe abarwayi tubasengere abafite ihungabana tubasengere hanyuma muri iyi minsi rero buri wa gatatu tuba turi mu materaniro agufasha afasha abahungabanye abafite ihungabana muzajye muza tubasengere nkuko mubona uyu mumama yarushijeho gukomera akagirira icyizere ubuyobozi akagirira icyizere Imana akagirira icyizere abashumba yari umumama wanyuze mu bintu byinshi ntiyabivuga ngo abirangize ariko mama Muslimu mu minota itatu gusa cyangwa ibiri tunyuriremo gato mbere yuko nsengera abantu ku byabereye kuri uyu musozi wa Kibagabaga byonyine ibyabereye kuri umusozi wa Kibagabaga ni agahoma munwa byabaye ibintu bibi cyane baraje basanganiye turi barangije baraza baravuga ngo mwese amarangamuntu hejuru ngo bene se bahinzi bagira uruhande rumwe bene nkongoro nawe nibagira uruhande rumwe icyo gihe nyine bwo baritandukanyije kuko bene nkongoro bakava bati abatutsi nimujye abahutu mujye ariko babanje kuvuga ngo iryo zina rya bene nkongoro na bene se bahinzi ubwo bahise batwahuka muri ro baratemagura barangije babuka barashorera baragenda hari cyo cyari hari Kibagabaga bakaje bagenda batema umuntu nibyo nahoze mbabwira mvuga ngo ntago sinzi uko umutima wacu warumeze ntago nabwira ukuntu bamwe twagiye tuzenguruka nk'icyo cyo tugasubiraho twari turi ngewe narahazengurutse naje kugera aho ngaho Kibagabaga aho ngaho Kibagabaga narahaze nazengutswe cyo twari turiho nageze aho twari turi ku ishuri rya DPR ryari rihari ku rusengero nsanga mbese abana nari mpasanze barambwira bati mama bati uzi ko ufite amaraso ku maguru ubwo nibwo nari bagasanga afite amaraso baratemaguye guturuka baturutse ari ku cyumweru kugeza ku wundi wa gatandatu natwe mbese twa bamaze tumaze gukendera neza nibwo twaturutse twisubirira tujya muri sitade ubwo rero nibwo twahasangaga inkotanyi ariko n'abandi baragumya bohereza ibisasu mbese ni ibintu byabaye bibi tunagenda tujya n'ibyumba kuko twagiye tugera ikabuye ariko bwarakeye batujyana ibyumba ku wundi munsi twacaga ku ntumbi nyinshi bashinzemo ibiti bazishinzemo ibiti bagashinga igiti kikazamuka kikagera mu mutwe ugasanga n'ikimwe Kibagabaga bwo hari umugore witwa Roza Rosarie bamujyanye munsi yacu twari turi baratema bagenda bacoca gutya batema igikanu ariko kubw'Imana Imana yonyine yagize gukira namurokoye n'ubu ngubu inkotanyi zaramutwaye zimujyana ibyumba ziramuvura harakira ariko ibikomere ntabwo byakize ariko ibyo bikomere rero Perezida wa Repubulika yagiye atwomora ibikomere cyane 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 nandi ubwanjye aho bari bagiye bantema sinzi ukuntu nagize gutya mbona ahantu hari bya binini bifunitse umuntu yagenda agasukamo ukagenda usukamo baratuzengereje ntacyo nakwirwa mvuga ndavuga ko nta n'ufite n'uriho ubu ngubu yarafite abana batanu afite batatu nabo nagiye mbona hapfuye babiri hasigara bangahe ariko ndakubwiye ngo ibyacu byatubayeho ntabwo n'ubusimba nkivuga ariko Kagame yaduhaye uruvugiro Kagame yaduhaye uruvugiro Imana imuhe umugisha nako si umugisha umwe Imana imuhe imigisha myinshi nagenda kandi agiye mu manama hirya no hino ajya ahagurukana n'Imana bajyane nagarukane nayo Imana ijye imuha umugisha imuhe kugira ngo abayobozi bose bagenzi be bamukunda bagiye bamukunde Kagame Imana ijye imuha umugisha w'iburyo n'ibumoso Murakoze cyane gusengera nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda cyangwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame umubyeyi yamusabiye umugisha kandi amusabiye uburame ndetse amusabiye ko n'abanyarwanda bose bamujya inyuma bakamutora bose Imana imuhe umugisha uyu mubyeyi mu izina rya Yesu mwari kumwe nanjye Apostle Ntambara
Saturday Innocent nkaba ndi umuyobozi w'umuryango Successful Christian Ministries turababwira ngo muri ibi bihe byo kwibuka twabasabaga yuko buri wa gatatu umunsi wose tuba turi hano ku rusengero turi mu masengesho ahumuriza imitima ya benshi noneho amateraniro yo ku cyumweru yo azaba ku itariki 14 bizaba ari ku cyumweru niko nibwira guhera saa 2 kugeza saa 7 reka dusengere abantu bose batureba mbere yuko nsenga hari icyo wenda kuvuga cyanyuma no gushima no kubwira abanyarwanda ko bazajya baza mu nama tukishyira hamwe tugakundana twese nayo harya wabuze umunsi w'urugendo rwo kwibuka itariki ya Kimironko yo kujya ku rwibutso kibagabaga uyibwira abantu kuko kuri TV 10 abantu barimo barakurikirana ndumva tutayize ariko urwo rugendo rukunze kubaho rugahera hana hahoze goropima rugakomeza na kibagabaga tukagira ijoro ryo kwibuka ariko amatariki ntabwo numva nyibuka neza ariko urwo rugendo ndumva rukunze kuba ruriho hanyuma mfasha ku buhanga bw'ibyuma kandebe harya turibuka genocide ku nshuro ya 30 nicyo nendaga kugira ngo turebe abanyarwanda bose babimenye ko twibuka ku nshuro ya 30 ndabona hano Brezi atubwiye ko ari ku nshuro ya 30 nanjye hano kuko hano ubwo nasomaga itangazo ry'umuyobozi w'umudugudu harya yitwa Siriro aha ndabona hano ku rubuga yashizeho ngo mwiriwe tariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 tuzibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi muri 94 uziko aba bana ni nacyo twabwiraga abana batureba urabona ko Blaise ahise amenya inshuro turimo kwibukiraho ni ku nshuro ya 30 iba turabona ko bakurikirana amateka urumva icyo twabasaba bakomeze kurinda ibyagezweho reka dusenge Imana hari icyo wavuga ati navuga uretse kushimira Perezida wa Repubulika gusa no kumenya ko abanyarwanda tugomba kuzajya kutumukurikiza Imana igumugisha cyane oya nanjye ndamukunda nk'umupasiteri nk'umurokore wavutse ubwa kabiri ndamukunda atari ukuvuga ngo ni politiki ngo ndi umupolitisiye umuntu yakwereye imbuto nziza uramukunda yagiye akomakoma ikintu gye ndamukundiye muri byinshi cyane nuko yashizeho abantu kwiyunga bakaba umuntu umwe ndabizi mu by'ukuri narabibonaga muri 94 yo hatabaho kuvuga ngo akomakome ashiremo n'ingufu nyinshi harabari kuvuga ngo ariko aba bantu batwikiye kuki natwe tutabashoramo imbunda cyangwa imipanga cyangwa iki natwe tukabica ariko yaravuze ibyo ntibikabeho ahubwo hakarushaho atanga n'imbabazi kenshi mu myaka myinshi ugasanga imfungwa zirafunguwe bamwe bafunguriwe muri gacaca abandi ukumva itangazo yavuze ngo nyakuba wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atanze imbabazi imfungwa zirafunguwe kandi tunagushimira niba tubona nyakuba wa Perezida wa Repubulika uburyo duhaye n'ubwisanzure bwo gusenga nk'amadini n'amatorero tumeze neza nta kibazo gihari turimo turasenga Imana kandi dusengera abanyarwanda rwose tunisegura ku bantu bose batureba abanyarwanda abayobozi muri rusange abakora ibibi ntibabura muri sosiyete natwe rero mu mana hari igihe
ubo habonekamo mu pasteur umwe cyangwa babiri agakora ibitari byo ariko siko bose baba babikora abapasteri baba bari mu nzego zose zitandukanye ari abafatanya bikorwa beza mu karere mu murenge mu midugudu mu ntara ku mujyi muri za ministeri mu bikorwa byinshi bitandukanye rero nyakubahwa president wa Republika y'u Rwanda president Paul Kagame tugushimiye ubwisanzure dufite nonaha bwo gusenga uko dushaka ari abadive ari abayisilamu ari abarokore ari adeperi insengero zose dufite umutekano bibiliya zacu turazisoma tukigisha abantu waduhaye amashuri yigisha bibiliya turabigushimiye n'ibindi byinshi ugenda udukorera kugira ngo tubitorero ryiza ry'intangarugero mu gihugu no ku isi hose aho tujya mu mahanga tuvuga ubutumwa Imana rero iguha umugisha n'umuryango wawe kandi nicyo nawe wavuze deka nguhe umwanya usabire umuryango wa nyakubahwa president wa Republika usabire umugisha nk'umubyeyi kuvuga imyaka yawe hari icyo bigutwaye okay yivuge uvuge ngo jewe nk'umubyeyi ufitiye imyaka nsengeye uburame nyakuba wa president wa Republika yereka mbanje nshimira n'ubuyobozi bwa Kimironko hari abayobozi bari bahari tugiye hari yibuka none byabaye menu bumwe ariko ndashimira abayobozi bahari ko rwose badufata neza bakaduhamagara bakatuganiriza nshimira abayobozi ba Kimironko bose bose inzego zose guturuka ku rwego rwo hasi kugeza ku rwego rwo hejuru abayobozi ba Kimironko batwitaho cyane nabo bajya batuganiriza cyane mbese bakatwegera bihagije nabo ndabashimiye ikindi nongeye kuvuga gushima ndashaka gusengera perezida wa Republika n'umuryango wiwe ubu ndi umumama warokowe n'Imana na perezida wa Republika mfite imyaka mfite n'imyaka 79 oya 79 mfite imyaka 69 ubwo nyine uranyibukije mbese uyu mwaka nushira ndangize 77 nabonye ibibi byinshi mbona ibyiza byinshi ariko nshimye Imana yo mu ijuru dusenge rero ugiye gusengera nyakuba wa perezida wa Republika y'u Rwanda hanyuma nanjye ndaza nsenga muri ya nyeto y'ikiganiro cyacu cyitwa kunda igihugu kandi ugisengere hano kuri TV10 baduhaye ikaze kugira ngo dutambutse ibi biganiro byacu ndetse no kuri YouTube bari mu mahanga bose turi bubasengera ariko banza usengere tuguha umwanya kukumbwira kenshi kukunda umuyobozi w'igihugu none nanjye nahisemo kukuzana hano nzi kwa kureba yego rero musengere ubu mpagaze hano cyako musengera kuko ndamukunda cyane niwe watumye nongera nkagarura ubuyanja niwe watumye nongera nkabona abana bagiye basigara bose ubu baraho turavugana ubu rero mpagaze aha nshima Imana yo mu ijuru nongeye gushima Imana kuko Mana ushoboye byose ariko kuko uri Imana yumva ukabura Imana ikora ukabura Imana idukunda kuko twikunda ukabura Imana ikunda ubuyobozi bwose kuva hasi kugera hejuru nkweretse perezida wa Republika nkweretse umuryango we mu izina rya Yesu Kristo rikomeye ndakwinginze kugira ngo uyu muryango w'uyu mu perezida n'abana be n'imiryango ye yose bahe imigisha yayo itagabanyije mwami w'abami ubaho imigisha myinshi uha abana b'umugisha uha abuzukuru uha abuzahe n'abuzukuruza mbese n'ibivivi buzamuturukaho njyewe ubwanjye sengiye abamukomokaho bose ngo baho umugisha igitondo n'ikigoroba umutware nahaguruka umugende imbere kugenda inyuma mu izina ryawe rikomeye cyane ndakwinginze kuko ni wowe uzi ubwenge wamana isumba byose wemaze ujya hagurukana nawe mugenda n'ibyo atangiye kuvuga nabumbura kanwa wivugire icyubahiro kibi cyawe umuhumugisha agenda umuhumugisha agaruka mu izina rya Yesu Kristo abana be umudamu we imuryango wose
mbese abamukomokaho bose mbasaba iyo mugisha ndi umukecuru ijambo ry'Imana riravuga ngo umukecuru wari wese nazamuri ijambo akavuga ngo naka ugende Imana iguhe umugisha nabisanzeho na kera bidetse no mu masengesho umubyeyi yabwiraga umwana uti genda Imana iguhe umugisha uzagera hose uzakire musabiye amata y'iburyo n'ibumoso musabiye amata y'umuhutu n'umututsi n'umutwa bose perezida ajya bubaniraho imigisha bose n'Imana yo mwijuru mu mugisha urakoze Yesu rero urakoze data wa twese uri mwijuru urakoze uko tukubwiruka twumva urakoze uko tukubwiruka akora wowe ukorera mu gihe cyawe mu izina rya Yesu Kristo rikomeye cyane kandi data ngureba hose icyarimwe twebwe ubwacu kuko nguza ubwenge uzi guhindura ibitari guhinduka turakwinginze kugira ngo uriya mu perezida umuhe umugisha mana n'igihugu cyacu cyose uduhe umugisha abanyarwanda n'abanyarwanda kazi uhe umugisha kandi aya mezi uku kwezi buri wese umugereho umwihanganishe buri wese umugereho umuturishe ni wese w'imfubyi niwe mugabo wapfakazi n'ukuri twegere utuganirize maze tugushe neza mana nziza niwe tuhanze amaso urakoze Yesu byose ni mu izina ryawe ryera tubyambaje amen amen mana turagushimye kubw'imbabazi zawe tukweretse iki gihugu cy'u Rwanda tukweretse abanyarwanda bose abari mu mahanga abari mu Rwanda bose mwami de kubahumuriza ijambo twasomye ryavuze ngo uzongera kutwubaka kandi nutwubaka tuzaba twubaketse twabonye wubaka abanyarwanda twabonye wubaka u Rwanda twabonye wubaka umujyi wa Kigali twabonye utwubaka akarere kacu ka Gasabo warakubatse imirenge yose ya Gasabo urayubaka mwami tugirira neza turabigushimiye mwami turagusabye ngo uhumurize buri muntu wese mwami uduhe ubumwe uduhe guhuza uduhe kubumwe urakoze mwami Imana ko kubanye natwe muri byose mu izina rya data n'umwana n'umwuka wera dusenze Amen. Mani bahumugisha. Shalom.